a Tarigo! Oye, si veo una fase de esa. A Pune, que yo este juego. Turidamo. Dale, ya vi que se juego. Pira kwa Jabel. Manishime Jabel. Jabel, shot! Pidite kwa! Sinzi kitego cya kabiri kuri passe banjara ahindura umupira ushyira ku kamoso ati urambo na wewe ikino ibyo yari igitego sire Egypte badaye alifungia timu yake ya Gicumbi. Myugariro w'ikipe ya Rayon Sport myugariro mushya ugiye gukina muri Rayon Sport umugeni ufite umupira wahaye kwa Jabel Jabel winjirije ndetrebe kona Rayon Sport Jabel Rayon Sport ku busa bwa Alwaou Salam umupira hano kwa Manishimwe Jabel Jabel ashaka kwinjiramo hano cimo umupira ni mbereza arimo arashaka Jabel Manishimwe Jabel Jabel ugenda gahoro arahande cyo mukopira hanga neza neza kwa kana neza umupira nako bivuze aha timing ye nziza reka turebe Jabel uyo Jabel Erika Jabel amacenga barayafite abantu basore Jabel asubije kwa Jabel aha Jabel wakaraza umupira kamara gol la Jabel tanze kwa Musa Kamara franc ya iteneza ariko hejo reka turebe rero Jabel ah afite za condition physique teo nuko afite condition physique ntabwo nabemera ko mwaza gutokoza izamu ryanjye hano i Kigali ikosa Jabel akiniwe nabi iyo harimo ikinyuranyo hagati y'amakipe yombi gusifura umupira birakorohera amahana bari makeya binagira akamaro ku minota 57 ubwo Manishimwe Jabel yoherezaga ishoti rikaruhukira mu nshundura